iya meru kwa chira kuwa mirongo chenda twaro sinzo zinziza tugiye kwambuka urugamba rw'iyambere ukwakira imbarutso y'ipaji cya mu mateka y'u Rwanda kuwa mbere tariki ya mbere ukwakira umupaka wa Kagitumba wagabweho igitero cyabaye ikimenyetso cy'itangira ry'urugamba rwamaze imyaka ine nyuma yuko abari bagize umuryango FPR Inkotanyi biyemeje kubohora igihugu hifashishijwe inzira y'intambara kuko izindi zose leta yari iriho yari yarazanze nge nitwa niyo bunjo David urwo rugamba rwari umusaruro w'imyaka itatu y'imyiteguro ubwo mu Kuboza 1987 hashingwaga FPR Inkotanyi imyiteguro y'intambara igatangira hagashyirwaho inzego z'umuryango gahunda y'igihe gito igiciriritse n'igihe kirekire zirafutuka byose bigamije guhuza abanyarwanda bose ab'imbere n'inyuma y'igihugu abahutu abatutsi n'abatwa igitabo amateka y'u Rwanda kuva mu ntangiriro kugeza mu mpera z'ikinyejana cya 20 cyanditswe na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge kigaragaza ko FPR yagiye gutangiza intambara yo kubohora igihugu imaze gusesengura ukuntu indi miryango yo kwibohoza yarwanye hirya no hino ku isi hiyongeraho kumenya imikorere ya NRM ya Museveni byatumye idakora amakosa nk'ayari yarabonetse muri iryo shyaka impamvu zatumye FPR ishoza intambara zirimo ikibazo cyane cyane ironda bwoko ryibasiye abatutsi amacakubiri y'ubutegetsi bwa Habyarimana konona umutungo w'igihugu n'ikibazo cy'impunzi guverinoma y'u Rwanda itifuzaga gukemura igitabo cya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge kigaragaza ko kuba abasirikare bakuru b'abanyarwanda baragize uruhare mu rugamba rw'intambara ya kinyeshyamba ya NRM no kuba nyuma y'insinzi yarwo barabaye mu nzego za gisirikare za Uganda byatumye bashobora kwinjiza mu gisirikare abanyarwanda benshi tariki ya mbere kwakira mu gitondo cya tariki ya mbere kwakira nibwo ingabo za RPA zinjiye ku mpaka wa Kagitumba bivugwa ko icyo gihe RPA yari ifite abasirikare basaga 300 batojwe neza mu nzego zose muri icyo gitondo platoon ebyiri za RPA zateye ku mpaka wa Kagitumba zufata bitaruhanije nyuma y'imirwano mito uwo munsi saa 10 General Major Fred Rwigema yavuze ijambo imbere y'abasirikare bagera kuri 500 bari bahuriye hamwe butaka bw'u Rwanda abandi basirikare bari bavuye mu nkambi za gisirikare zinyuranye bari bakigenda bahurira ahantu hanyuranye ku mpaka w'u Rwanda abo basirikare bari bazi ko urugamba rugomba ubwitange ndetse ko utazarangira vuba nk'uko babikekaga umurava wari wose ku ngabo za RPA zari zinjiye ku butaka gakondo bwa mbere icyakora ibyo byishimo ntibyamaze kabiri kuko ku munsi wa kabiri w'urugamba umugaba mukuru General Major Fred Rwigema yishwe n'umwanzi byateye icyuho gikomeye mu buyobozi ndetse n'umuhati utangira kugabanuka ku basirikare bari basigaye uretse Fred Gisa Rwigema wishwe arasiwe inyabwishongwezi mu minsi yakurikiyeho harashwe abandi basirikare bakuru barimo Major Bunyenyezi na Major Bayingana ubwo bagwaga mu mito umutego w'umwanzi iryabega nyuma yo gucika intege kw'aba basirikare kubera urupfu rwa Rwigema ku itariki ya 20 1990 Paul Kagame wari Major yavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yari ku ishuri maze akomeza kuyobora urugamba rwo kubohora u Rwanda Paul Kagame amaze kugaruka imiterere y'imirwanire yahinduye isura imirwanire isanzwe yasimbuwe n'imirwanire ya kinyeshyamba urugamba rwimurirwa mu bice by'imisozi miremire ndetse hashozwa ibirindiro by'imirwano bishya by'umwihariko iyo mu icyo mu birunga urupfu rwa Fred Rwigema urwa Peter Bayingana na Chris Bunyenyezi nyuma y'ibyumweru bitatu zafashwe kenshi n'ubutegetsi bw'ikigali n'inshuti zabyo n'ingaruka z'umwiryane mu ngabo za FPR ariko siko byari bimeze ihungabana rya RPA ryatumye ingabo z'u Rwanda zifatanyije n'izo muri Zaire ndetse zinashyigikiwe n'iz'Ababiligi n'Abafaransa zishobora gutsinda urugamba ku buryo ndetse leta yariho icyo gihe yakoresheje ibirori mu gihugu hose byo kwishimira ko intambara irangiye
igitabo cya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge kivuga ko inyuma y'ingorane zakurikiye urupfu rwa Fred Rwigema RPA yabikuyemo isomo igatangira umurimo wo guhuza inzego za gisirikare n'iza gisiviri yinjiza abacuruzi n'abashoramari n'abize bari bakenewe mu nzego zayo ishyira ingufu mu mashuri ya politiki ishyiraho gahunda y'ingendo zo gusura ibirindiro ku babyifuza inarushaho gutanga amakuru nyayo ajyanye n'urugamba uko guverinoma y'u Rwanda yabyifashemo Guverinoma y'u Rwanda yo ikimenya by'igitero cya Kagitumba yifashe nk'itunguwe nyamara amateka agaragaza ko n'umuturage usanzwe yari azi ko impunzi zitegura gutera ingengabitekerezo y'irondabwoko rirwanya abatutsi yahise yongera kubura mu mbwirwaruhamwe no mu itangazamakuru ry'u Rwanda bakwirakwiza ko ngo inkotanyi yari inyenzi zo mu mwaka w'1960 ziyuburuye Leta y'u Rwanda yatangiye urugamba rwa diplomasi rwo kwerekana ko rwatewe na Uganda ndetse n'ibihugu bikoresha icyongereza bigamije gukuraho ubutegetsi bukoresha igifaransa mu Rwanda ingabo za Zaire ububiriki n'ubufaransa zahise zitabara Habyarimana imbere mu gihugu kandi hatangiye gushakisha amayeri n'ibihuha bigamije gutuma abatutsi bibasirwa naho tariki ya 4 Ukwakira 1990 habeshywe ko inkotanyi zageze muri Kigali abatutsi basaga 10,000 bagafungwa abandi batutsi bagiye bicwa mu ntara mu Mutara Kibirira Byumba n'ahandi ibihugu bitandukanye byakomeje guhatira Habyarimana na FPR inkotanyi ngo bijye mu biganiro hanyuma tariki ya 29 Werurwe 1991 haba ibiganiro bya Sele muri Zaire hanemezwa amasezerano yo guhagarika intambara hagati y'impande zombi n'amasezerano yasinywe impande zombi zidahuye mbona nk'ubone ahubwo babaga bari mu byumba bitandukanye bakuza bakaza kuvugisha uruhande rumwe bakajya no kuvugisha urundi byumvikanyeho bikandikwa nubwo amasezerano yasinywe u Rwanda na FPR byakomeje kuregana kuba buri wese atubahiriza ibiri mu masezerano leta ya Habyarimana kandi yahise itangira imbwirwaruhame zerekana ko ayo masezerano ntacyo amaze tariki ya 29 Werurwe Perezida Habyarimana yagiye kuri Radio Rwanda agaragaza ko umwanzi bamaze kumutsinda ati Majinga ya ku butaka bw'u Rwanda nta mwanzi waduteye ukihabarizwa nongeye gusubira mu byo nabwiye abafashe intwaro maze bagatera u Rwanda kandi ntacyo bizabagezaho mbasaba kureka imirwano mu cyubahiro ntacyo basize inyuma kandi nta rwango maze bagashyira intwaro hasi bagataha mu Rwanda ntacyo bishisha wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga ari nawe wari uvuye gusinya amasezerano ya Nsele ageze i Kigali yabwiye RFI Radio France Internationale nariko FPR yasabye ko kwirukana ingabo z'abafaransa nta shingiro bifite hagati ya tariki ya 6 n'iya 8 Kanama 1991 bwa mbere leta y'u Rwanda na FPR zahuriye hamwe ngo zishyireho inkingi z'imishyikirano ya politiki bahuriyeho bombi u Rwanda n'ubufaransa byifuzaga ko ubufaransa buba umuhuza FPR yo cyifuzo kuko uretse ko n'ubufaransa bwari janditsemo mu bibazo by'u Rwanda ariko ntiyanashakaga ko umuhuza aturuka mu bihugu by'abakoloni Perezida Mobutu na Perezida Nyerere nibo bemejwe nk'abahuza imishyikirano yatangiye neza iya Arusha mu kwezi kwa Kamena 1992 iza kurangira tariki ya 4 Kanama 1993 ingingo zigize amasezerano zakomeje gutinzwa kuko zasaga n'izi gabanya ubushobozi bwa Perezida Habyarimana n'ishyaka rye bigeza tariki ya 6 Mata 1994 ubwo indege ya Habyarimana yahanurwaga bigakongeza umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi wari umaze igihe kinini utegurwa FPR inkotanyi n'ingabo zayo babonye ko nta yindi mpamvu yabuza gutabara bicwaga itangiza urugamba rwo guhagarika jenoside rwasojwe tariki ya 4 Nyakanga 1994
ndabashimiye, njye nitwa Nimunge David, mukomeze kugira ibihe byiza.